Mudukurikiye ku kiganiro cya Ijuru Ritoya, umugabo uhugutse n'umugore unezerewe. Ndabasuhuje, mwiriwe mute, umunsi wanyu wagenze ute? Mbahaye ikaze mwebwe mudukurikiye muri aka kanya. Abakitabira ikiganiro aribwo bwa mbere namwe ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze. Ni mwisange kuri iki kiganiro cy'uyu munsi. Tugiye gukomereza hamwe topic kuri topic mu biganiro twatangiye byerekeranye n'ibika cyangwa se za chapters zikubiye muri kiriya gitabo Ijuru Rito, umugabo uhugutse n'umugore unezerewe. Uyu munsi topic tugiye kuganiraho rero, tugiye kuganira kuri topic yitwa ivuga ibyerekeranye no gushakana mudahuje inkomoko, imico n'uruhu. Gushakana mudahuje inkomoko, imico n'uruhu bishatse kuvuga iki? Gushakana uwo mudahuje inkomoko, navuga nk'urugero, ntabwo mvuga tujye ukomoka mu gihugu kimwe, ndavuga kurenga imipaka ukajya gusaba cyangwa ukajya ukimariya cyangwa ukarongora umuntu wo hanze mu kindi gihugu, mudahuje umuco, mudahuje ubwoko, ndetse rimwe na rimwe bikaba n'uruhu. Cyane cyane ubwo turavuga nk'umuntu, tuvuge ubwo ndafata nk'abantu b'iwacu, tuvuge nk'umwirabura urongoye umuzungukazi, cyangwa se umuzungu akarongora umunyarwandakazi, cyangwa se other way around, wenda abantu babiri, umuzungu akarongora umushinwa cyangwa se akarongora umuyapani, akarongora umuhinde n'umunyarwanda, umurundi n'umuzayirwa, umunyafurika y'epfo n'umuzambiya. Urumva abo bantu baba badahuje za cultural values, n'iki, badahuje umuco, badahuje, mushobora kuba muhuje uruhu muri abirabura mwese ariko mudahuje umuco, mudahuje imico, kuko buri bantu bose bagiye bafite imico yabo itandukanye, imigenzo, imiziririzo n'ibiki byose. Ibyo rero niyo topic tugiye kurebaho uyu munsi. Igituma tugiye kuyibandaho cyane uyu munsi ni uko tuzi ko mu ngo zirimo abantu nyine bagaragara muri iki gice cy'abantu baba barashyingiranywe badahuje inkomoko, badahuje uruhu n'imico, usanga izo ngo zikunze kugira ibibazo. Izo ngo zikunze kugira ibibazo gute? Kubera ko umwe mu bashakanye cyangwa umwe mu bakundana hari igihe agira ingorane kugira ngo abashe kwemerwa muri uwo muco cyangwa muri uwo muryango asanze, ugasanga ntabwo bimworohera kwiyadapta. Reka mbivuge gutyo, kwiyadapta, ugasanga buri gihe hari ikintu cy'ikibazo kiba gihari. Ubwo rero ndabashimiye mwebwe mwitabira iki kiganiro. Iyi ni topic nziza cyane kuko turaganira cyane mu buryo bwimbitse ingorane zibonekamo n'uburyo umuntu yagerageza kumanaginga iyo situation imeze gutyo, kuko ni situation bitoroshye, cyane cyane ko dufite ikintu bita diaspora, abantu bavuye iwabo aho babaga bajya mu bindi bihugu, bakwira hirya no hino, bisanga bari mu mico y'abandi, mu mihana. Nabyita mu mihana kuko mu Kinyarwanda niko babivugaga, iyo wabaga ugiye iw'abandi mu mitwe y'ahandi niko bahitaga mu mihana. Ubwo rero ugasanga abantu bibonye, ukava muri Afurika ukajya muri Amerika, ukibona muri Aziya, ukibona ndetse n'ahandi mu yindi migabane ikoze isi n'ibiki byose. Ugasanga rero abantu bakwiriye ahantu hose, niko bagenda imico ivanga, culture zivanga. Ariko muri abo bantu bitwa ko aba ari abasuhuke bagiye kuba iyo ngiyo mu zindi community, mu zindi society, usanga kenshi bakunze kugiramo ibibazo bikomeye cyane kugira ngo biyadapte mu muco w'aho hantu. Niba usanze tuvuge, turabizi, ubwo nafata nk'urugero nko mu baturanyi bacu, hari ibintu by'ibisimba barya twebwe tutarya. Umunyarwanda yajya rero, niba utanabirya ntabwo umenya kubiteka. Iyo utamenye kubiteka biba ikibazo. Niba usanze ari ibyo akunda ukananirwa kubiteka, ubwo mugirana ikibazo. N'ibindi byinshi abantu baba batandukanyeho n'iki byose. Noneho rero iyi topic iza kudufasha ni ukugira ngo turebe common ground, aho abantu babasha guhurira kugira ngo abo ngabo baba bagiye iw'abandi babashe kwiyadapta, babashe kumenyera umuco w'abandi n'iki byose, bitoze kubana n'abo bantu badahuje imico, uruhu n'inkomoko. Ubwo rero uko mu gitabo turimo tubikurikira, ni gushaka cyangwa gushakana n'uwo mudahuje inkomoko, imico, uruhu, imyemerere n'ibindi bita cross culture or
interracial marriage bikunze kugaragara cyane muri iki gihe kubera impamvu zijyanye n'ihinduka mu mibereho y'abantu. Urukundo ntirugira imipaka, bityo bitewe n'aho ubuzima bukujyanye, dore ko kubera amajyambere abantu bakwiriye isi yose. Ni byiza gukunda umuntu mutandukanye, haba ku bwoko, ku muco n'ibara ry'uruhu, ku mwirondoro, mu myemerere n'ibindi. Umuco si ikintu kigaragara hanze, ahubwo umuco ni ikintu kitagaragarira amaso, ndetse natwe ubwacu ntitukitaho cyane kugeza igihe bibaye ngombwa ko tuwutekerezaho. Ikindi ngarutse inyuma, mbibutsa ko hari n'igihe ubana n'umuntu mudahuje ukwemera. Urumva umukristo akagenda akabana n'umwisilamu, umwisilamu akabana n'umuntu w'umuhindu, cyangwa ukabana n'umubaranamu, ukabana n'umubahayi, ukabana n'umuprotestani, ukaba uri umudiveni ukagenda ukabana n'umwisilamu, kuko urukundo tuzi ko nyine nk'uko tubibwirwa cyangwa tunabibona, urukundo nta mipaka, urukundo ni sans frontiere. So ibintu byinshi dukora, dutekereza, tuvuga, twizera, byose bituruka ku muco w'aho dukomoka. Kuva mu buto bwacu, uburere duhabwa n'ababyeyi nibwo butugira icyo tuzaba cyo dukuze, haba mu myifatire, kwigirira icyizere, gutandukanya ikibi n'icyiza, ibyiringiro, gukora, agaciro duha ibintu mu buzima bwacu. Navuga nk'umuryango, kuko valere z'umuryango uzihabwa n'umuco. Hari abantu baba batsimbaraye cyane kuri valere za famiye bitewe n'uko umuco wabo umeze. Ubutunzi, kwisanzura n'ibindi, ibyo byose biba bishingiye ku muco n'ukuntu warezwe. Nibyo biduha gusobanukirwa umumaro wacu mu buzima, buduha gutekereza ubuzima icyo ari cyo. Iyo abantu bunze umubano, bagakundana, bakizerana, bakabana hamwe, umwe abasha gufasha undi mu mibereho, bityo bigatuma barushaho kongera ubusabane n'ubwuzuzanye mu buzima bwabo hano mu isi. Gusa abashyingiranywe badahuje biriya navuze haruguru, abo bashyingiranywe nyine badahuje biriya nyine maze kuvuga hari haruguru, bakunze kenshi guhura n'ibibazo bituruka ku ivangura rigaragara mu mibereho ya muntu, ndetse no ku buryo bukabije. Kuko abantu burya, reka tuvuge ukuri, abantu ntabwo bakunda abanyamahanga, ntabwo bakunda abanyamahanga baba bajemo. Nubwo ubuzanywe n'urukundo, ukaza usanze uwo ukunda mugenzi wawe ngo mugiye kubakana n'iki byose mugiye kubana, ntabwo abantu bakunze kwakira neza abanyamahanga mu muco wabo byoroshye. Usanga hari ibintu by'inzitizi bigoranye, batakureba neza, kuko ntabwo muba muhuje, nyine babona utari uwabo. Iyo ni kamere muntu, turabizi nuko ibintu bimeze. Ubundi urukundo ntirwakagombye kugira ikirubangamira, kuko ruba imbere mu mutima, ntabwo ruba hanze, bityo bikaba bitakabaye ko ruzitirwa na biriya bintu tubona hanze. Izi ngo kenshi zihura n'ibibazo izindi ngo z'abashakanye bahuje umuco badahura nabyo. Izi ngo nyinshi zibana z'abantu badahuje umuco zikunze guhura n'ibibazo ingo z'abantu bashakanye bahuje umuco badahura nabyo. Abantu bo hanze bakunze kunegura, kuvuga nabi, ndetse baca imanza, bakanagaragaza kunenga abashakanye badahuje. Ibyo abantu kenshi bakunze kubisipekiratingaho, bakabivugaho n'iki byose. Ibi rero iyo bimeze bityo, abashakanye gufatanyiriza hamwe guhangana n'ababaca intege, bafatanyiriza hamwe. Abashakanye bisaba ko bafatanyiriza hamwe mu guhangana n'ababaca intege, maze kandi bagashyigikirana mu bibafasha gukomeza urugo rwabo. Ingo zimeze zitya rero, aho umugabo n'umugore badahuje babana, hakunze kuboneka utubazo mu gihe umwe ashaka kumvikanisha ko umuco, imyemerere, ibara ry'uruhu, aho akomoka n'ibindi ari byo bifite akamaro kuruta ibya mugenzi we. Izindi mbogamizi bahura nazo ni izigendanye n'ibyangombwa, immigration problems. Iyo uri mu kindi gihugu uba ugomba gushaka za visa, uba ugomba impushya zihakubesha. Nubwo uje gushyingirwa cyangwa se ukaza kuhashaka, usanga kenshi ibyangombwa bidahita bibonekeraho, ugasanga ufite iyo nzitizi yo buri gihe kujya kongereza ibyangombwa n'ibiki byose. Ibyo bintu byose rero ugasanga ni imwe mu mbogamizi ituma izo ngo zitabaho neza, abantu batabana neza uko bisanzwe, ugasanga harimo ingorane, hari umwe ufite ingorane. Ibi rero iyo bimeze bityo, abashakanye bafatanyiriza hamwe guhangana n'ababaca intege,
maze kandi bagashyigikirana mu bibafasha gukomeza urugo rwabo. Ingo zimeze zitya rero aho umugabo n'umugore badahuje babana, hakunze kuboneka utubazo mu gihe umwe ashaka kumvikanisha ko umuco, imyemerere, ibara ry'uruhu, aho akomoka n'ibindi ari byo bifite agaciro kurusha ibya mugenzi we. Izindi mbogamizi nk'uko nyine nabivuze ubwo nari nsubiye inyuma, izindi mbogamizi bahura nazo ni izigendanye n'ibyangombwa, immigration problem. Mu gihe batuye mu mahanga, aho umwe mu bashakanye aba ari umwimukira. Mu cyegeranyo cyakozwe n'abashinzwe imibare y'abantu n'abandi, cyerekanye urugo rw'umuzungu warongoye umugore w'umwiraburakazi ruramba kurusha urugo rw'umugabo n'umugore b'abazungu. Ibyo nyine ni ubushakashatsi bwakozwe, bivuga ko iyo ari abantu babiri nyine bahuje umuco, amahirwe usanga utagereranya n'umuzungu wenda cyangwa se warongoye umwiraburakazi, kuko ikibyihishe inyuma nuko umwiraburakazi agenda akihangana uko aba avuye mu buzima bumwe agiye mu bundi wenda bwigiye hejuru, bityo hakaba nta kibazo gihari. Ariko urugo rw'umugabo w'umwirabura warongoye umugore w'umuzungu zikunze gutandukana vuba cyane kurusha urugo rw'umugabo n'umugore w'abazungu. Hari uburyo abashakanye bifashisha mu guhangana n'ibibazo nk'ibyo mu gihe bivutse mu rugo rwabo. Muzagira ibibazo biterwa nuko mudahuje biturutse ku bantu bo hanze y'urugo rwanyu. Birababaza ukarakara ndetse ukumva ubuze ukugira. Abantu bakunze kuba frustrated kubera nyine urugo rwawe rushobora kuba rumeze neza, ariko abantu bo hanze nyine za criticism n'ibicyo ukazanga ahubwo nibo baguciye intege, aho kugira ngo wenda ube wagirana ibibazo n'uwo mubana, ahubwo ugasanga abantu bo hanze nibo babyitereyemo barimo barabaca intege. Niba udashaka ko ibibazo bitagusenyera urugo, biganire n'uwo mwashakanye mubwizanye ukuri. Uwo mwashakanye niwe ubasha kugufasha mu bibazo by'urugo rwanyu. Birakenewe cyane ko mufatanya gukemura izo ngorane zose, mugashyigikirana, mugaterana ingabo mu bitugu. Zimwe mu ngorane muzahura nazo rero: gutonganira mu ruhame, kugira inshuti cyangwa abavandimwe batishimiye urugo rwanyu, amagambo asesereza y'urucantege, baba ayo bakubwira cyangwa bakwandikira, kukwitiranya cyangwa kugufata uko utari mu buryo bwo kuguhinyura. Ihinyura rirahaba cyane. Kugaragarizwa ko udakunzwe, utishimiwe, hamwe no guterwa ubwoba n'ibindi. Gucibwa no kwimwa umugabane mu muryango ukomokamo, ubwigunge, kumva uri wenyine. Ibyo bintu byose nyine urabona, turabizi ko mu Kinyarwanda abantu batajyaga bishimira gushyingira abanyamahanga. Iyo rero ugize gutya ibyabo ukabitera umugongo, ugasanga uwo muntu, hari abantu benshi babigeramo ingorane, ugasanga nk'ubwo wenda umuryango wawe ukomokamo ntuguhaye umugabane, baraguciye se, wasanze uriya wahariye muri kiriya gihugu, aha ntuzatugarukira aha, abo bana se uzabyara b'ibyimanyi b'imvange bizagenda bite, ugasanga ntabwo babyakiriye nk'uko abantu bameze. Ingingo ya 8, zimwe mu ingorane ya 8: kukuryanira inzara, ibitutsi, kujujura bakubonye, kuvugira mu matamatama uhingutse, agasuzuguro, kuburirwa icyubahiro mu bantu. Byaragaragaye kenshi ko kwemerwa ku bashakanye badahuje mu karere batuyemo ndetse no mu muryango ari ikibazo gikomeye cyane. Imiryango akenshi ikunda kubitarura, bakabareba nabi ndetse ntibishimire guha ikaze uwo munyamahanga ubaje. Ibyo nibyo nakoze nsobanura. Kukwakira biragorana cyane kugira ngo bakwibonemo, bakamuheza n'ibindi. Hakunze kubaho ubwumvikane buke hagati y'abashakanye ku bireba uko abana bazarerwa, idini bazayoboka, n'umuco bazakuriramo, bakanakurikiza. Uburyo abashakanye bakoresha bwa communication butandukanye bitewe n'aho bakomoka. Urabyumva nyine iyo ubanye n'umuntu mudavuga neza ngo wisanzure, usanga nyine uburyo communication iba ari ikibazo gikomeye kurusha babandi bahuje umuco cyangwa bakomoka hamwe cyangwa bavuga ururimi rumwe. Iyo rero abashakanye aturuka muri biriya bice bibiri, nsubi hejuru narindenze umurongo umwe, abantu baturutse mu bihugu bikoresha high context culture bakunda kuvuga mu buryo bw'amarenga bigengesera. Bakoresha amagambo agenekereza, messages zidakarishye. Abafaransa, abayapani, abashinwa, abasipanyolu, Spain, ababrazil n'ibindi. Naho abaturutse muri low context culture bakoresha amagambo asobanuye neza kandi arasa ku ngingo kugira ngo bumvikanishe neza ubutumwa bagendereye kuvanaho urujijo. Reka nongere nsubire inyuma aho ngaho. Abantu baturutse mu bihugu bikoresha high context culture bakunda kuvuga mu buryo bw'amarenga
bigengesera bakoresha amagambo agenekereza message zidakarishye. Abo ngabo twanga urugero nk'abafaransa ni abantu bakunda nyine kwigengesera, abayapani, abashinwa, abantu bo muri Spain, muri Espagne no muri Brazil n'abandi. Naho abaturutse muri low context culture bakoresha amagambo asobanuye neza kandi arasa ku ngingo kugira ngo bumvikanishe neza ubutumwa bagendere kuvanaho urujijo. Ubwo bwoko bwa communication bugaragara mu bihugu byo mu burengerazuba bw'isi. Aha navuga muri Amerika, mu Bwongereza, muri Australia no muri Nouvelle-Zélande n'ibindi bihugu bifite imico imeze gutyo. Ubu bwoko bwombi bwa communication ubwabwo ni ikibazo gikunda kutorohera bamwe mu bashakanye. Iyo rero abashakanye umwe aturuka muri biriya bice bibiri mvuze, ubwo urumva wowe uri muri high context culture, undi akaba muri low context culture, urumva hazabamo crash, hazabamo ikibazo. Kutumvikana bya buri munsi mu rugo kenshi uzasanga bituruka ku tuntu duto, mu gihe umwe yumva ko umuco we, imyemerere, imirire ye itubahirijwe. Ku bijyanye no kurya no kunywa, abantu batandukanye mu bitekerezo ku bijyanye no kunywa inzoga. Ku myambarire, abantu bamwe bahindura uburyo bajyaga bambara kugira ngo bubahe umuco basanze. Urumva niba wari uturutse ahantu ukagenda ukarongorwa n'umwisilamu, ugomba kwitandira. Muri ubwo kwitandira urumva ubuhinduye uko wari warakuze cyangwa uko warezwe n'iki. Ku bijyanye n'inshingano za buri wese, hashobora kubaho amakimbirane mu gihe abashakanye bagabana inshingano z'urugo. Biba bigoranye cyane nyine kugira ngo bagabane inshingano z'urugo, kuko already bitangira ari ikibazo, communication aba ari ikibazo, ibi ari ikibazo. Noneho kugira ngo rero bazabashe kugabana inshingano, noneho bose bazisohoza uko zigomba, uko zakabaye, usanga ari ikibazo gikomeye. Umutungo, ikoreshwa ryawo rishobora kuzana imbogamizi mu gukorera no mu gukoresha ayo mafaranga bitewe n'aho abashakanye bakomoka. Wenda iwanyu bakwigishije guhangira, bariya ni abantu bakunda kwaya, ugiye muri uwo muryango barakubwira kuki udakora ibi, kuki ukunda kwaya, cyangwa se kuki ukunda guhangira cyane. Urumva ibintu nk'ibyo ngibyo, noneho ugasanga bijemo ikibazo kubera ko mudahuje umuco nyine ngo muba muzi ibyo bintu ku buryo bw'ibanze nyine mu byitondere. Imyemerere itandukanye, iyo ukunze umuntu mudahuje ukwemera, biragora guhuza ku byerekeye agaciro muha ubuzima, bityo bigatuma hakwibazwa niba muzabasha guhuza. Niba abashakanye batabashije kumvikana ku myizerere shingiro, ingorane zishobora kuvuka hagati yabo. Niba usanze umuntu mutemera, mudafite ukwemera kumwe, bamwe wenda bemera uyu, abandi bemera uriya, cyangwa abandi bahakana ibi bakemera biriya, ukagenda haba conflict ishingiye kuri uko kwemera gutandukanye. Gutereranwa n'umuryango wawe, noneho wowe rero wagiye ugashaka umunyamahanga. Ubwo ndavuga wenda nk'umunyarwandakazi cyangwa umunyarwanda, imiryango myinshi ikunze kutabyakira, noneho ugasanga baragutereranye. Mu miryango imwe n'imwe gutsimbarara ku mahame y'idini bihabwa agaciro cyane, bityo rero uko isi igenda irushaho gutera imbere, ari nako imico igenda igongana ikivanga. Niko bigenda bigorana gukomeza gukora iyo migenzo y'amadini. Imiryango imwe ikunda gukora ibyo bita arranged marriage. Izo mariage ziba abantu imiryango ikiyumvikanira, ukajya kubona ukabona baragushyingiye utananakundanye n'uwo muntu. Ibyo nibyo bita mariage arranged marriage, aho umusore ashakirwa umugore n'umuryango. Ibyo bikaba bidashimisha abasore gusanga uwo batabanje gukundana. Abenshi babasha kurenga ku muco maze bagashakana n'abantu badahuje imyemerere. Ibi bigatera amakimbirane kugeza aho abashakanye bahitamo kugurana umuryango abo bashakanye. Urumva ugiye hari igihe urenga nyine ukagenda ukajya gushaka mu muco w'ahandi hantu n'iki byose, noneho ubwo niba mudahuje imyemerere ugasanga kubera amakimbirane umuryango ukawureka ukawugurana nyine uwo mwashakanye, kuko nibyo biba bigufitiye akamaro. Ingorane ziterwa no kutavuga ururimi rumwe rero, iyo niyo ngorane ikomeye cyane, kubera ko twibuke ko ururimi ariyo base, ariryo shingiro rya communication. Niba rero mudahuza cyangwa ngo mubashe kumvikana mu rurimi, bibigorane zikomeye. Iyi ni ngorane ikomeye cyane, ingorane ziterwa no kutavuga ururimi rumwe. Muri communication ururimi language ifite akamaro kanini, gusa ntabwo rukenewe cyane, kuko ushobora kuba uri ikiragi cyangwa se utazi kuvuga. Hari uburyo abakundana bakoresha baganira hakoreshejwe za sinye expression, signs expression, n'ubundi buryo bwinshi bwo kwitwaramo. Buri byose bifite icyo bisobanura. Mu gihe abashakanye badahuje batangira gukundana batumvikana neza mu rurimi, byibura byakabaye byiza umwe mu bakundana abashije
kuba avuga ururimi rumwe mu za mugenzi we, ariko rimwe na rimwe siko biba bimeze. Nibura urabona tuvuge uragibanye ugiye gusanza nk'umushinwa, nibura gerageza uvuga icyongereza, kuko ureba niba ugiye umukunda ibyo bintu byose ugomba kubireba, noneho ukareba ese tuzahurira he, nzakomuniketinga nawe gute, reka nshake nibura mu ndimi nyinshi avuga, nibura mbe nzi mu rumwe, nibura ugira ururimi rumwe rw'urugoragorezo uzajya nibura mubasha kuganiramo. Otherwise bitabaye ibyo bizana ingorane zikomeye. Nubwo kumvikana mu rurimi atari byo bitanga urukundo rwiza, kutagira ururimi na rumwe wumvikanamo n'ukunda biratinda bikazana ingorane mu mubano wanyu. Ibyo bintu mu byitondere mwe murimo gushaka ingo cyangwa no gukundana n'abantu mudahuje imico. Wibuke ko mwitangiro muzakomuniketinga, mukoreshe za signs, mukoreshe za expression, museke, mugire gute, amarenga, ibintu bicemo, mukundane n'iki, ibintu byose bibe byiza. Ariko nimumara kugera mu rugo ukaba mutabasha gukomuniketinga, nta n'ururimi na rumwe mubasha kumvikanamo, bizakubera ingorane. Mu gihe cya mbere biba biryoshye byose bimeze neza, ariko nyuma kuko tuzi ko communication niyo iramya urugo. Iyo rero mutumvikanye ntabwo bikunda, bigeraho bikagorana. Gushyenga amashyengo cyangwa kuvuga utuntu dusekeje, hakenerwa kutubwira mugenzi wawe, none se wabasha ute kumusetsa niba mutabasha kumvikana, yaba wowe cyangwa niba we atabasha kuvuga ururimi rwawe nawe ntubashe kuvuga, none se nk'ayo mashyengo yagushyengera gute? Agushyenge ntabwo byumva kubera ko nyine ntabwo mwumvikana. Ubwo rero urumva urwo ruhande ruba rupfuye. Urujijo kubera kutabasha kumva ibyo uvuga cyangwa avuga. Iyo mutabashije kumvikana mu rurimi, mugenzi wawe ashobora kumvirana no gufata nabi ibyo uvuze, maze bikagukururira ingorane. Urumva ashobora kumvirana kubera ko icyo ushatse kumubwira avuze what do you mean, cyangwa ushatse kuvuga iki, noneho akumvira, mu kumvirana ugasanga habayemo ikibazo yuko nyine bikuzanira ingorane. Frustration iyo wumva ukunze umuntu, wumva ushaka kuba iruhande rwe, niba utabasha kumuvugisha bitewe n'ikibazo cy'ururimi, ntimwumvikane, urumva uba frustrated, birakuremerera, ugasanga kubera ko udashobora gukomuniketinga feelings zawe, none ugasanga bibaye ikibazo gikomeye. Ntibizakorohera kwegerana nawe, maze byanatinda bikaba byakugora. Alienation ni ikindi kibazo gikunda kugaragara iyo mugenzi wawe agiye gusura abo mu muryango wawe, maze ntibabashe kumvikana mu rurimi. Urumva umuntu nk'ugurongora imariye n'umuhinde cyangwa se n'umunyamerika, uretse ko abantu bateye imbere nyine, ariko hari igihe ugera gutyo ugasanga uwo muntu umuzungu akunze nta rundi rurimi avuga, baraca amarenga, noneho yazi iwanyu aje kubasura akabura icyo avuga kubera ko nta rurimi n'umwe, cyangwa ugasanga harimo aba interprete, n'icyo harimo abantu basobanura ibi, kandi uzi ko iyo abantu basobanura ibi ntabwo babisobanura uko bimeze, uko biri, birahinduka. Ugasanga wowe ubwawe murakundanye ariko ntimubasha gucommunicate. So what's happened now afterwards? Biza kuzanamo ikibazo, kuko iyo alienation iraba niba atabashije kumvikana n'abantu asanze aje gusura, cyangwa abakwebe n'ibiki byose aho ngaho, bikanagora kumva ko wababera umukwe cyangwa umukazana kandi utanabasha kumvikana nabo mu rurimi. Ese ubundi niba utabasha kumvikana n'abantu mu rurimi, wababera umukwe cyangwa umukazana gute? Ko twibuke ku gice kinini cy'umubano cyangwa cy'urugo ni communication. So communication niba irekinga ifite ikibazo, then ibintu ubwo ngubwo nyine bizagorana. Ubwo byiteguye ko bizagorana, nta kundi buryo bwagenda, either uziga ururimi cyangwa nawe umugenzi wawe yiga ururimi rwawe. Ni ibintu bibiri, ni vice versa, umwe azahitamo. Kenshi rero usanga tuvuge niba ari umwiraburakazi cyangwa umunyafrikakazi urongowe n'umuzungu, urumva ugomba gukora effort nyine kugira ngo, kuko uba ugiye iwabo, niba ugiye kujya kuba iw'umugabo wawe, ugomba kwiga ururimi rw'abo bantu kugira ngo ubashe gucommunicatinga nabo. Niba uwo muzungu azaza mu Rwanda akaza kubana n'abantu b'iwanyu, niba binakunze binabaye, niba ari nako bigenze mu byumvikanye, nawe ugomba kwiga ikinyarwanda cyangwa se akagira ururimi nibura muri zimwe mu ndimi zivugamo iwanyu aho ngaho muri icyo gihugu. Iyo abantu bagukikije barimo kuganira mu rundi rurimi, wibwira ko ari wowe barimo kuvuga, nta kabuza kabone n'ubwo baba batarimo kukuvuga. Ibi bishobora kugutera kumva batakwishimiye. Biba byiza iyo ufashe umwanya ukiga ururimi rw'uwo mwashakanye, bigaragaza ko ushaka kuba umwe mu muryango we, kandi bigushishikaje nk'uko nawe ashimishijwe no kuba umwe nawe.
gusaba abavandimwe bawe n'inshuti kugerageza kuvuga ururimi rw'uwo mwashakanye niba bishobotse, cyangwa ukabasaba kutazimiza, bakavuga bitonze kandi bataziguye kugira ngo uwo mwashakanye abashe kumvikana nabo. Bisaba ubwihangane, kwiga ururimi rushya, ariko ushaka arashobora. Muri urwo rugendo uzabasha kumenya uburyo uganiramo na mugenzi wawe. Zimwe mu ngorane mvuze zishobora kudaterwa n'abantu bo hanze y'urugo rwanyu, ahubwo zigaturuka kuwo mwashakanye. Ibi nabyo bikunda kugaragara cyane. Urumva nyine hagati yanyu mwembi umwe agomba gukora effort akiga ururimi rwa mugenzi we, bityo kugira ngo mubashe gucommunicating. Urumva hagomba gukorwa akazi. Sobanukirwa ibyo mutandukanyeho. Icyo ugomba gusobanukirwa rero muri iyo relation y'abantu badahuje umuco, uruhu n'imyemerere n'imyumvire, birakwiye kugirana ubusabane n'uwo mwashakanye kugira ngo amenye ibikubangamira mu mibanire yanyu. Cyane uwo mwashakanye ashobora cyane ko uwo mwashakanye ashobora kuba arimo guhura n'ibibazo bimugoye mu gihe wowe utigeze ubicamo cyangwa ngo bikubeho. Urugero rwa hafi, niba umwirabura ashyingiranywe n'umuzungu, bagomba kuganira ku byerekeye ingorane umwirabura cyangwa umuzungu ahura nazo mu buzima bwe bwa buri munsi. Ibi ndabivuga iyo batuye mu bihugu by'abazungu cyangwa mu bice by'abirabura hamwe na hamwe. Ubwo urumva ni ku mpande zombi, kuko akenshi uwo mwashakanye w'umuzungu bidakunze kubaho ko akorerwa ivangura bishingiye ku bwoko. Urumva umuzungu aje muri Afurika aridegembya akagera n'iki byose, ariko iyo umwirabura akazarongo akajya i Burayi, hari uduce tumwe bamureba kuki uyu muzungu yagiye kurongora umwirabura yarabuze abageni hano, ugasanga bagukoreye ivangura ruhu n'iki, ivangura bwoko n'iki, ugasanga kandi bakanabikwereka. Biba byiza iyo udafite ibibazo atega amatwi ubifite, maze akagereza kumuhumuriza no kumufasha guhangana nabyo. Nta kintu gishimisha nko kugaragaza ubushake bwo gutega amatwi, gufasha no gushyigikira uwo mwashakanye mu kumuba hafi no kumutera inkunga muri iyo ntambara yo kurwanya iryo vangura. Niba hari ibyo mutumvikanaho, haba mu myemerere, mu mirire, mu kuboneza urubyaro, ku buryo bwo kurera abana banyu, ku ikoreshwa ry'umutungo, ku byerekeye sex, ku nshingano za buri wese mu rugo, kuri communication, ku migenzo n'ibindi, ni byiza kubiganiraho birambuye. Ibyo bintu byose mvuze ni byiza kwicarana n'umuntu mwashakanye cyangwa inshuti yawe mukabiganiraho ku buryo burambuye, kuko biba byiza iyo mubiganira. Iyo abashakanye badahuje cultural differences, badahuje umuco, ntabwo ari byo kenshi bituma ingo nk'izi zisenyuka. Igituma zisenyuka ni uko abashakanye bananirwa kumvikana no gushakira hamwe umuti w'ibibazo baterwa n'ubwo budasa, kunanirwa kuganira kuri stress no ku ngaruka ibi bibazo bibageraho. Mwige kubwirana, kuganira no gukemura ibibatandukanye. Ikiba cyitezwe muri interracial marriage, ikiba cyitezwe muri izo ngo z'abantu badahuje, bashakanye badahuje imico cyangwa badahuje uruhu n'iki. Mu gihe urukundo ari rwo shingiro ry'urugo rwiza, abantu bakwiye kwikuramo imvugo y'uko urukundo ruri hejuru ya byose, ngendeye ku mpamvu zituruka ku mico n'imigenzo twasanganye abakurambere bacu yerekeye uko urugo rwiza ruba rumeze. Hari ibintu byinshi bita kirazira bitakijyanye n'ibihe tugezemo bituma habaho ingorane mu ngo. Hari abantu iyo bakomeje gutsimbarara mu by'imico cyane, izo za kirazira n'iki byose, kuko kirazira zawe si zo kirazira z'uwo mwashakanye waturutse ahandi. Urumva rero iyo ubikurikije cyane usanga bigutera ingorane. Buri rugo rw'abashakanye rugomba kurushaho gushyikirana, communication igahabwa umwanya ukwiriye kandi igakorwa kenshi kugira ngo ingorane zavuka zikemurwe neza mu nyungu z'uburere bw'abana. Abashakanye bagomba kuganira uburyo bifuza kureramo abana babo, bakabatoza ibyiza byo kuba bakomoka ku babyeyi badahuje, kandi ukihatira guhora ubasobanurira ku byiza birebana n'amateka y'inkomoko y'imiryango mwembi mukomokamo. Iyo abashakanye babyaye abana bagomba kumvikana uko bazarerwa. Bamwe bahitamo kureka umwana akazihitiramo amaze gukura, kuko biterwa n'umuco twakuranye, kabone n'ubwo nyuma wahindura ugakurikira ibindi bitandukanye. N'imyemerere, uburere n'ibindi bidusigira ikintu mu mutima gisa no kwanga kurekura, ndetse habasha kubaho kumva yigaya kubera izo mpinduka.
hari igihe wigaya nyine kubera ko wagiye ugahinduka ugafata umuco w'abandi. Ingaruka zo kwigaya zishobora gutera ipfunwe umwe mu bashakanye ashinja mugenzi we ko ari we watumye areka umuco cyangwa uburere bwamukujije. Imyemerere itandukanye, religious differences, ni imwe mu mpamvu ituma ingo nyinshi zisenyuka. Kumenya uburyo bwo kwirinda ingorane zaterwa nabyo ni ingenzi. Uko abana bakura uzakomeza kubaba hafi no kubafasha guhangana n'uko abantu hanze babafata, ukabategurira no kwirinda ingaruka zituruka ku ivangura ry'amoko abana b'ibyimanyi bakunze kugirirwa. Mugomba gushishikariza abana banyu kubabwira ingorane bahura nazo, bityo nibwo mubasha kubafasha. Mubasubiza ibibazo bababaza mudaciye hirya no hino, mutibagiye gutega amatwi ibitekerezo byabo. Banza wisobanukirwe mbere yo gushakana n'uwo mudahuje. Birakenewe cyane kubanza nawe ubwawe kwisobanukirwa mbere yo kujya gushaka abantu bo mu mitwe y'ahandi cyangwa abantu mudahuje ubwoko cyangwa uruhu cyangwa imyemerere. Uburyo bwo kugira urugo rwiza kandi rukomeye mu gihe ushakanye n'uwo mudahuje ubwoko, imico n'ibindi, ni byiza ubwawe kubanza kwisobanukirwa. Niba hari ibibazo ufite byawe bwite, banza ubikemure mbere yo kwiyemeza kubana n'uwo mudahuje. Mu gihe wamaze kwisobanukirwa no kwitegura, nibwo uzabasha kwakira urukundo ruturutse ku wundi muntu uzaguha agaciro mu rugo rwanyu. Ibyiza bituruka ku bashakanye badahuje. Ngana ku musozo, tugiye kurebera hamwe ibyiza bituruka ku bashakanye badahuje. Mu byiza biva mu rugo rw'abashakanye badahuje, hari abana b'ibyimanyi bavuka muri izo ngo. Aba bana bakunze kugaragaza uburanga budasanzwe n'imiterere ituma bagira igikundiro kurusha abana bavutse ku babyeyi bahuje. Aka kantu reka ngasubizemo. Ibyiza bituruka ku bashakanye badahuje. Mukunze kubona abana b'abametisi, aribo mu Kinyarwanda babita ngo n'abana b'ibyimanyi. Urumva abametisi ubwo ni mu Gifaransa, hano mu bindi bihugu byo hirya no babita ngo n'abakaradi nyine kuko baba bavanze n'iki. Mu byiza biva mu rugo rw'abashakanye badahuje, hari abana b'ibyimanyi bavuka muri izo ngo. Mumbabarire iyo terime nyine nuko Ikinyarwanda kibivuga. Aba bana bakunze kugaragaza uburanga budasanzwe n'imiterere ituma bagira igikundiro kurusha abana bavutse ku babyeyi bahuje. Ndetse byanagaragaje n'icyegeranyo ko abana bavanze bakomoka mu ruvange rw'amoko anyuranye bagira amasura meza n'igikundiro kurusha abazungu buzuye cyangwa abirabura buzuye cyangwa abahinde buzuye cyangwa abashinwa buzuye. Impamvu yagarutsweho ni imiterere y'uturemangingo, genetic diversity, dutuma bagaragaza isura nziza ndetse n'imbaraga ku mibiri yabo, genetic fitness. Ikindi cyiza, byagaragaye ko abana bakomoka ku ruvange rw'amoko umubiri wabo wifitemo ubushobozi bwo kurwanya indwara, gusa ntibyahamijwe burundu. Ubushakashatsi buracyakomeza. Nimwumve ko rero abo ngabo aribo bafite immunity n'iki byose, nabo ni abantu nk'abandi, ariko kubera ko baba ari abantu ari abantu mbese bavanze, umwirabura n'umuzungu, umwirabura n'umuhinde, umwirabura n'umushinwa, umuzungu n'umushinwa, bakunze kuba bafite izo imbaraga zidasanzwe mu mibiri yabo, ubwo buranga n'iki byose, ku buryo usanga akenshi bafite fitness, ari abantu bari fit nyine ukabona ko nyine ari abantu bavutse hagati y'amoko abiri, imvange y'amoko abiri. Mu mbabarire ko mbishyize aho ngaho. Ingorane z'abana bavanze. Kenshi abana bavanze bakunda kugira ingorane zo kumenya abo ari bo, kuko baba atari abazungu buzuye cyangwa se ngo babe abirabura buzuye. Ubwo turafata hagati y'abazungu n'abirabura, ariko hari n'andi moko avangavanze. Icyo nakwita kwibura, ntibagera aho babarizwa ndetse bagakunda kugirirwa ivanguraruhu. Iyo bibaye abana bavanze babasha kuba ku mpande zombi, bityo bikabafasha kubana n'andi moko. Abametisi bakunze mbese kwisanga bari kubana n'abantu bose, kuko urumva baba bakomoke ku mpande zombi. Bagaragaza kwigirira icyizere kandi bakabaho neza, ndetse ahenshi bagenda bagaragaza ubuhanga mu kumenya gukemura ibibazo. Iyi ikunda kuba imwe mu mpano bagaragaza. Ndabashimiye mu mwana mwitabira iki kiganiro, aho twareberaga hamwe ibyerekeranye n'abantu bashakana badahuje uruhu, imico n'imigenzo. Twanyuzemo gato tureba nyine ingorane izo ngo zikunze kugira, ariko umuti w'ibibazo byose by'izi ngo nuko buri wese agomba gusohoza inshingano ze. Niba utazi ururimi rwa mugenzi wawe ukarwiga, n'umugabo wakiga urwa nawe ukiga urwe, kugira ngo mubashe gukomuniketinga. Ikindi cya kabiri,
mukirinda amagambo y'abantu bo hanze babasenyera cyangwa babaca intege, ahubwo mugafatanya mugashyigikirana, ukarengera uwo mugenzi wawe w'umwimukira uri mu bantu, ukabumvisha ko nta kibazo gihari, aho kugira ngo ufate ibihande ubogamire ku muryango wawe, ahubwo ukabogamira ku wo mwashakanye, kuko niwe ugomba kurengera. Urumva? Noneho ukumvisha umuryango ahubwo ko bagomba kumwakira kuko nta kibazo abafite. Urumva? Bityo noneho mugafatanya ukamufasha mu ngorane zose anyuramo, zaba iz'ibyangombwa, zaba kumufasha kwiyintegra, kumenyera, kwiyadabuta muri iyo culture inshyashya bagezemo. Izo ni inshingano zawe wowe basanze mu muco wawe. Niba umugore yaravuye muri Afurika akaza i Burayi, mumenyereze, umubwire uko umuco w'Uburayi umeze, ndetse n'ibinacangamo nawe wiga ururimi rw'aho yaturutse. Niba ari umunyarwandakazi nawe wiga ururimi rwe. Nawe umunyarwandakazi ntuzagende ngo wicare witengamare hanyuma mujye mukora sinye gusa. Genda nawe ushyiraho akawe, ujye mu ishuri wiga urwo rurimi nibura rw'umugabo wawe, bityo urwo rurimi ruvugwa aho ngaho uzabashe gukomunikatinga n'umugabo wawe, ndetse binagufasha gukomunikatinga na in-laws bawe, abantu bo mu muryango washatsemo. Biba byiza cyane. Ndabashimiye rero, tugana ku musozo. Mwebwe mwitabira iki kiganiro ari ubwa mbere, mbahaye ikaze kandi nabashishikariza gukomeza kudukurikira. Namwe musanzwe mudukurikira, ndabashimiye. Mbibutse ko tunyuze ibiganiro kuri channels ebyiri. Hari iyi ngiyi Mass Media 24, tukongera tukanyuza n'ibindi biganiro kuri iyo bita Technicon TV. Izo ni channel zombi tunyuzaho ibiganiro binyuranye bigamije kubaka society, bigamije guhugura abantu, kuganira, gutarama, ibintu nk'ibyo byose. So izo channel zombi ndabasaba kugira ngo mujye muzikurikira kuko hanyuraho ibiganiro byiza. Tugana rero ku musozo, ndabashimiye, ndumva nta bindi byinshi nababwira. Topic tuzaganaho ubutaha, gufuha no gufuhira, iyo niyo topic ikurikira. Nyamuneka ndabararitse kugira ngo muzabe muri benshi, tuzaganirire hamwe kubyerekeranye no gufuha, kuko gufuha ni ikibazo kirimo kugenda kigaragara cyane. Gufuha ni nka defo cyangwa ni uburwayi. Iyo utayikontorora ishobora kukwangiza cyangwa gusenyera. Niyo mpamvu nayo tugiye kuyiganiraho muri topic itaha, mu kiganiro gitaha. Mukomeze mudukurikire kandi mukore subscribe, muduhe likes kugira ngo dukomeze kunonosora ibiganiro tubagezaho. Ndabashimiye rero, mugire umugoroba mwiza, naho utaha.